Tuburande. Nagira ngo rero tuganire hari zindi nshingano kandi zikomeye nshaka kugura. Yego. Tutrabo. Yeah. Ndagira ngo ukurikirane ubuzima bw'urugo rwanjye bwose umunsi ku munsi. Sibyo? Tabyo. Hano nta wundi muntu mu rugo. Abantu bose bahabaga ubu ntabwo bagiye hari ni wowe ugomba kuhaba na madamu mwenyine. Ndagira ngo rero mfashe ukurikirane ubuzima bwose bwa madamu wanjye. Niba nashatse no gusohoka kugira ngo aranagiye abashoferi bose nabahagaritse niwe muzajya mujyana mu modoka ukamutwara nta kibazo rwose byangwa ndabifite niba hari umushyitsi ujusha uje wenda mu byo nge ntazi wenda kaza ntungwe nagiye mu kazi ugomba kwanzuka amahagarika ukamubaza uwari we ukamubaza ikimugenza wakumva ari ibintu bidasobanutse ukabampamagara ukamamagara nge mbere yuko uwo muntu wamwemerera kubona na madamu senze niba mubibona umva nyine nkubwiye hazi nawe nuzabe nk'abantu babagahanga cyano habaga abantu nyine bari bameze bato hano rero haba kukovuga urumva n'umuhungu wari wungirije boss ebana iberaga mu bintu byabo nyine baraho bakati nguni bafunge nguni nyine ubwo se icyo utumva inkumi n'umusore ni ibiki ko ari igishyashya kiri muri ibyo wasanga buriya rero nawe iminsi mikeya dore nuko muza mwiyorobetse buriya nawe iminsi mike ushobora kuba wabakwiriyemo kandi rwose ariko rero ikeneye nko kuntuma mba mpari kandi ntuzantinye ndagakobwa tu kubera hari n'igiye hasi mba numva sekibi we waramemukiye ya maze kumenyera muri uru rugo ndumva sinzi ukuntu narya mu ijoro rya mbere n'irya kabiri rya gatatu numva waragiye nyine udahari babarira rwose kume hano niba ari n'ikibazo bizatuma ahubwo nicara na William mubwire mubwize ukuri ko dukundana ni ukuri byatuma mwishaza njye nkamubwira akaba abizi shiri kuba twayambira ngo ujye kundana sicyo kibazo sibyo ikibazo nakikubwiye mva mubwire demo ngiye nakubwiye ntabwo uzifata gutyo gusa ngo ugende nakubwiye buretse gatoya dupanga ibintu dushaka inzu dushaka business dutangire business ugende ufite ikintu ugiye gukora none sibaka kanyu ugiye guhita ugenda ujye he ikibazo muri uko gupanga kwanjye nawe gushaka inzu n'ibiki n'ama business wiyamu yaba yamenye amahano nakoze nge ndumva nta mpamvu yo kugira ubwoba bwa William rwose ko wagize ikiba n'ubundi namwicaza nka mfite ukuntu naganira nawe sheri please ndakwinginze pe ntabwo nkwanga urabizi ariko umwanzuro wanjye narangije kuwufata ngomba kuva sha nawe mbyumva cyumve ntabwo nabyumva nawe uri ngewe nta wundi mwanzuro wafata ntabwo nabyumva gusa pe reka nkubwire shiri niyo navanga ntabwo uzajya kure y'umutima wanjye kuko ndagukunda kandi nizere ko nawe ari sibyo goya si ugomba kubyumva reba nicyo nakubwiye ntujye ubyemera ndabona peace ko bakundana business iki kibazo naragikurikiranye nsira mu buryo bwose bushoboka ndetse njye nagiye nanagana n'impande zombi yaba ari deo yaba ari peace wese twaraganiriye buri wese peace we akambwira ko ari uburyo bwo kugira ngo afashe deo amusubize mu buzima busanzwe amwigisha utuntu tumwe na tumwe yagiye yibagirwa nko gusoma n'ibindi n'ibindi kandi buri wese namuhaye woni buri wese namuburiye ko ntifuza ibintu bya kururukuru biganisha kuri ibyo bintu by'inkuru ntabwo mbishaka ikibazo cyawe ni icyo ngicyo wajya umenye kurara ari mfite wacu wajya ubimenya ariko ibyo ndabizi barakundana neza ndabizi ni gute de wo yakundana na pisikare n'umwana baramufite ni itu ntiyigeze abikubwira habe na gato ndabizi reka uretse ko wenda urabonye hano mu rugo wenda baganira hari ubwo ugeze wabona mu cyumba hari ubwo ugeze wabona basohokanye hari ibimenyetso ufite bifatika byatuma nkurikirana urukundo rwa deo na pisi wajya umbaza ko ni irwanda hanyuma mbwira ikintu wabonye ngira nk'utuntu tubiri baba baramanye niba tukwemeza ko barabona bashobora kuba bari mu rukundo ikintu cya mbere wowe wabona umuntu uteruye undi akamujyana mu cyumba
Jose byabayeho bita basasisi mbata haga kwiki ari kuziko ibintu byacitse nka narigeze nimenya hanyuma ikindi nabwo nabafashe bajyaho bari mu buriri cyane bari mu buriri byanya byo de una peace urabona mu bari mu Jesus Christ ariko nushobora ko byarageze kuri nkaba nabizi ariko nushobora kuzashiduka ahubwo mushi twangiye na twita inda ya de una nabizi yewe ibyo bintu mubwiye urabihamye wa kabiri oya de nuse de wafite undi mwana de wafite undi mwana ibyo bintu mubwiye ariko urabizi se cyangwa ibintu byibi neza ndabizi neza cyane namakuru mfite neza wabibwiwe nane kugira menye ko ari ibintu byize wewe bwe segeza bikwibwira cyangwa ni ibintu byibihuha gusa wa wumwe yemenya ko na ufite makuru neza yuko de wafite umwana kandi de yarabinyibwiye ubwibi de yarabikubwiye ko afite umwana ariko byuzi ko umuntu ari mugari koko umuntu tukabana igihe kingana gutya akarwara nkamuvuza nkamwitaho nkamusubiza mu buzima busanzwe akaba atarigeze nsangiza no ku buzima bwe ugira neza bw'imbere ayifaje kuki akuzi ko ndiwashobora kuba ari undi muntu utoroshye ushobora no kuzambyarira akarambara none mufite umwana atangiye gucudikana mushi cyane ubwoze bwo sinshobora kuzashiduka yaranateye nda mushi cyacu hano mubura kumuhagayikira sira reka ngushimire kugaka kanyari taza no kugira utwumva ariko ndabona nka mari reka ngushimire ngiye waya makuru mfite uburyo bwize bwo kumenya amakuru mu ministere y'instatu ndaba ngo yagisubiza menye niba de kuko afite umwana kandi menye uru rukundo rurimo kuvuga hagati ya deo na pisi iki byishimo nimara kubimenya nzabifata mu nzu zino kuko deo nina n'umenye ko afite umwana akaba yarabimije nawe ubwe nzamutakariza ikizere kandi hari umwanzuro nzabifata si nkwaye amakuru oya ndawe ahubwo ndagushimira reka buriya nicyo bavandimwe baberaho aho narugomba kuhambera mbese kubona nari mfite icyizere cya madamu ukabona nawe dutangiye kujya ubona haraje ibintu by'ibibazo ubu umuntu nsigaranye muri uru rugo nizeye ku bijyanye n'amakuru ni wowe ahubwo sira mbabara umbere ijisho aho nari uhambere icyo icyaba cyose ubona cyashaka guhungabanya amahoro y'urugo rwacu ukimenye si byo so rero sira reka ngushimire ubwo reka nanjye nitegure njye mu kazi ngo tubaze kuvugana gusa uyu munsi si kuwa mbere kuwa gatatu nzaguha ayo makuru nkubwire niba ariyo koko nkubwire amakuru ajyanye na deo nkubwire amakuru ajyanye na peace na deo ibyo byose nzakubwira kuwa gatatu sawa kandi urakoze cyane gusa ukomeze ujye uhambe si byo sawa bro ngaho itegure rero nawe ku ishuri Mujya muyoberwa ko inkoni zawe mu. Eh, uratetse sha. Kagire byo byo byo. Eh, uragenzwa n'icyo. Ah, nenje hano man. Nenje hano. Ubu inkoni pa kuzamura umwuka nkayoberwa aho muturutse. Ahago teka vuba tunaryoho man. Aya bure. Banje ngegeze mu mbere. Ubu mwuka uri kuba kubita muri mu muhanda. Muri mu muhanda mugahita muhoboka mwagiye mu kazi muri urashaka iki mpfumu ndashaka kuvuga muganga muganga ndashaka undi muti ubwoko ki si wona guhaye warawumaze oye umuti nshaka ngerahana nabonye akazi urumva ndashaka ko umpa umuti nzajya ku buryo nguma ku kazi niyo nakora amakosa yose ariko ntibanyirukane ndashaka ko umuti utufarangura dufite amafaranga ndafite wana ufa nzajya nkora nishura ntugire cyane narindi kurya amashunda ahita nyashyira ku ruhande rw'inyama kandi ng'inyama rune ubonye none uzuje nta amafaranga bazajya bampemba urumva yewe nzajya nguhaho nyine ku mushara bampaye se hari ikibazo Urose bo bakubwiye ko twe dukoresha dukora ku ideni muganga nkorera umuti ko bakubwiye twe ufite avance se byivuze ngo nguvangire umuti mva ntugire ikibazo ariko wumwe umwe umuti wazo hembwa gaga hembwa desa wo hembwa 100,000 uzi ko munyora gura burya sha uhembwa 200,000 200 man ukora iki se wikorera n'inzu wowe unkorera uwo muti wano se ubite byawe amafaranga rero se amafaranga jewe nkorera umuti umwe uwo muti urumva jewe ku buryo ninzajya gukora iki ninzajya nkora iki baka wenda nkagira ikibazo cyangwa se ako kazi nkakora ikosa ku buryo batazajya banyiruka wete nzende rero ngabanze ngire tudashirira uretse nze nguvangira umuntu wese nkungu y'ibiryo bari byo ryana ngo gira vuga wowe waretse ngo ngiye ngaguha umuti
Tout travaux. Fatih téléphone. Au moins, si vous avez un magasin de téléphone, vous avez un magasin de téléphone. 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 V
umutekano wose n'ubundi ngiye mushinzwe umutekano w'ubwo rwanje niwe mushinzwe ya tunzagikora aho ibintu bizavura nibiki ibintu yihobotirwa wiri telefone ni yanjye gihe cyo nkubwiye wowe tuzube mu rugo ntacyo uzaba icyo nashaka nuko witaba telefone mu buryo wowe wishakiye ubwo ari bwose nuko nashaka kugenda ukagira aho ujya utamenyesheje nibi naba ngombwa kugura ubushya rwanje uyoboye na tutrava ukabona n'uwo mukuru wa yanje mugomba kuzabonana ariko uri kumwe na tutrava muhagararanye gutya nta na metero iryo bavuga nka byo uranyumva neza ariko nunyemerera ukaguma muri runo rugo ndakubwiye isuku riko reka ngire France we washatse kunyereka nk'umuntu w'umuyuwaye nk'umuntu w'umunyamitwe kugira ngo uzasohoke mu rugo rwanjye ariko nta kintu kizagusohora muri runo rugo nta na kimwe uzaba nanjye iteka ryose nta n'ubuyobozi buzagukura muri rugo wumve kuri uwanjye iteka ryose tuzatandukana mu rupfu nge nawe nushaka rero tuze umutima wawe ugume muri runo rugo wumvire amabwiriza yanjye wumvire amabwiriza ya tutrava ibyo nubirengaho uzashyira ubuzima bwawe mu kaga kandi uzashyira ubuzima bw'umuryango wawe wose uhere kuri kiriya kigo ry'umuntu wamanje ngo ni yanjye ntabwo ubira nimishaka ntabwo nshaka gusuzugura ukura mukuru wawe ntabwo nshaka uburyo gukomeza kuvogera urugo rwanjye niyo mpamvu ugomba kuba munsi y'amabwiriza yanjye ndetse n'amabwiriza ya tutrava ahubwo haguruka ugende haguruka ugende ntabwo nshaka wowe genda ujye mu cyumba ibyo ushaka byose ugomba kuzajya umenyesha tutrava akabimbwira mu gihe cyose nawe uririza se mu biki jya mu cyumba tutrava wabibonye nabibonye akazi mushinze wakabona cyane ugomba kuba uri hano buri gukontrola buri kintu cyose telefone ngiyo umuntu wese uhamagara madamu ugomba konza ukamwumva aragenzwa n'iki ni muntu ki wakumva harimo urujijo ugahita umuhamagara akubwira uwo ari we nkamenya niba twabahuza cyangwa se twabihagarika ikindi kintu nshaka kugira ngo unkurikiranire hano hari ibintu ndimo kumva bihwihwiswa by'urukundo hagati ya mushiki wanjye witwa Peace sinamukweretse na wa musore wabonye ubana witwa Deo warababonye bose arababonye bombi ndabaza ugiye kujya ubahana amasaha 20 ndagira ngo ukurikirane buri muvoma yose bakora hano mu rugo yego ikintu kirimo cyitwa ngo urukundo ngo uburyo bwo gucudikana ntazi buri nonsense ntabwo mushaka ndagira ngo rero binkurikiranire icyo bakora niba bari muri salon niba barimo kurya niba barimo kuganira niba basohotse unkurikirane w'umubano bafitanye undebere ko harimo ikintu kimeze nk'ubushuti bw'ubusherisheri ntazi budasobanutse yego iki kintu gikurikira rwose byo akazi n'agatanga tutrava ngo hari iminsi mike yagomba kuba mu report ya Peace na Deo icyo barimo gupanga Se tibi we warame mukiye narimba yo nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye se tibi